Ok, Dasso Sap, ladies and gentlemen, reka nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane muherereye hose. Nizere ko mukomeje kugira amahoro n'amarwe mu byo mukora, kandi ko imigisha y'Imana ikomeje kubana namwe aho muri hose. Nkomeje gushimira mwese mudukurikira muherereye mu mpande zose z'isi zigiye zitandukanye. Mwumve ko mbapopereye, haba baduha ibitekerezo bigiye bitandukanye, haba baduha komenti, haba baduhamagara, haba bagira gute. Mwese mwese mwumve ko akazi mukora kandi tuba twakabashimiye. Nk'ibisanzwe rero, Shobari Tupac Family ni yandi ni EO TV. Hanyuma rero muri iki gitondo cyo mu masanga aya ngaya, twagira umugisha twakira mama pasteur wambaye mwese mugi kuzega se sinzi ntabwo ari byo cyane cyane. Twakira mama pasteur mugara araza arita twibwira umunsi rero akomeye mbere yuko twibwira uko bino mise umaze igihe mbona ufite akanyamuneza ufite bakita ka sourire kameze ukuntu neza neza. Oya, ni ibisanzwe iyo umuntu ahora yishimye n'ubundi azahora yishimye nkubwije ukuri umuntu ukuzi igihe Sumaya yabaga kwa ba Didi kwa ba Safi ukuntu wavugaga ukuntu utajya guseka ukuntu wabaga umeze n'umuntu ukubona ubu ngubu ashobora kukuyoberwa ko ari wowe w'icyo gihe. Oya, yanyoberwa ateze igihe cyose ntabwo umuntu ahora arakaye kandi n'igihe cyose ntabwo umuntu ahora aseka. Hari igihe kigera ukarakara ariko hakaba hari n'igihe gishobora kugera nabwo kandi ugaseka cyangwa se ukishima cyangwa ukishima. Ibihe rero nuko nguko biba bimeze. Ariko ikigaragara cyo rero nzahora ndakaye hari igihe kigera umuntu akagira akitamura akishima cyane. Nukuri bigaragare ko Sumaya yamubonye wari umukeneye pe, kuko utaramubona nyine wahoraga mu maso hijimye gutyo. Oya, ntabwo ari ukuvuga ngo ni uko wenda ngo Sumaya ngo yabonetse, ahubwo se ari hehe nyine ushobora no kumbwira gutyo. Urumva njyewe mfite ikindi kinshimishije. Ariko nyuma yahagiriye mu rugo arakandi kanyamuneza byakuzamuriye uruhe rugo nyine nyuma yuko nyine Sumaya yaje se mu rugo kuva ryari ahubwo uraza se ngo wamusange mu rugo neza naho uhari. Ariko se reka nkubaze pa icyo kintu kuki buri gihe uhora ukimbaza urampamagara nta makuru ya Sumaya nkakubwira ngo ntayonze ariko ukanga ugatsimbarara urumva ukambaza ahubwo keretse niba wenda wowe hari amakuru ushaka kumpa yaho aherereye nyine impamvu nari mbivuze ni uko nyine navuga ati kuko mbere nkuzi ko nyine impamvu nari ntanze urwo rugero nyine bakuzi ko wahoraga wijimye gutya no gutya ariko muri ino minsi nyine ukaba uri guseka. Nanjye nakubwiye ngo ntago nzahora nijimye ariko aho Sumaya aviriye kwa Safi nyine akabura akaba atagihari usigaye uri guseka none se n'ubu ngubu ntabwo araboneka ntabwo araboneka ntabwo ari mu rugo se hehe se mu rugo rwanjye se oya ntawuhari pe kandi icyo kintu maze igihe nkibabwira ntawuhari njyewe ubwanjye narakwibwiriye ngo nimuze mu rugo murebe koko niba hari mwigeze mubikora se mwaraje murahansanga ndaba twaraje mu nzu yanjye hanyuma wenda muramubona kugira ngo icyo kintu muhore mukimbaza buri munsi kuba rero sasa nishimye ntibisanzwe. Uri kumwe na Sumaya n'umwuzukuru wawe? Ndi kumwe n'umwuzukuru Sumaya ntabwo turi kumwe. Ntabwo muri kumwe? Oya. None se mubyeyi akandi kabazo k'amatsiko hari umuntu wavuze twaje muri izo karitsiye aravuga ngo rwose ngo Sumaya aba hariya kwa iwabo yaramubonye se yaramubonye hanyine nyine nuko ahubwo impamvu buri dore n'ibintu ahubwo niba uwo muntu wowe umuzi ukaba uzi ko yamubonye ahubwo uwo muntu
uzamunzanire cyangwa se umpamagare umbwire ati wa muntu wabonye Somaya nguyu araha wenda wasanga amakuru yazi ntawamenye ahubwo icyo rero tutararengaho urambwiye ko uwo muntu ahari uramuzi neza oya nyine n'umuntu wabivuze nk'uko nguko mu muhanda se umuntu twakoze ikiganiro abona comment ahita avuga ngo Somaya ngo ni kwanuza arakwihamagarira se cyangwa yarantelefonye yaragutelefonye none se nawe wakongeye ukazamutelefona ukamubwira ati se waretse tugahura noneho neza ukanyereka Somaya kuko niba waramwiboneye sibyo ukamunyereka ukambwira ati nguyu mukanaza no mu rugo urumva ahanyuma akareka kubivugira iyo ngiyo urumva erega reka nkubwire iyo kubera ko ukuntu mbona abantu bose Somaya barimo barashaka Somaya barimo baragira gute barimo ese ubundi bandekeye umwana kari wabo nibandekera umwana aho azaboneka azaza kuko nanjye ndamukeneye nibamureka n'umundi kuko ari iwabo ndamukeneye kubera ko yareka kuvuga ngo kubera ko ari iwanjye uya nta wanjye ari ariko niba koko bazi ahari ahubwo nibamunzanire nanjye kuko nanjye reka ndamushaka nawe uramushaka bye ahubwo jyewe rero ubwo ngubwo jyewe nibwo navuga ati byanze bikunze buri agasimayeri ufite nuko nyine nuza yamaze gushyika mu rugo kuko Somaya se yamaze gushyika mu rugo oya nezezwa no kubona umwuzukuru wanjye ari kumwe na mama we nezezwa no kubona umwuzukuru wanjye mu gihe na mama we ntaramubona ariko mfite icyizere cy'uko wenda nawe nzamubona kubera ko ndamuhangayikiye kandi mutagira ngo ni mwebwe mwe mumuhangayikiye mwenyine ariko wewe ukigaragara mbere ikigaragara ntabwo ikigaragara ntabwo muhangayikiye ahubwo ikibazo ni uko mutanazi yuko ari nanjye urimo uramushaka cyane kubarenza uri kumushakira heze mbere kuko ndi ubwa mbere ushobora gusanga byaha ugomba kumushaka kubera iki ni umwana wanjye nibyariye ntabwo rero njyewe ntabwo naterera iyo ngiyo oya kuva mwese muza mumbaza Somaya nubwo wenda mudashaka no kubyerura ngo ahubwo ikibazo sinzi icyo wenda muri wo murashaka hagati yanjye na Somaya kandi ntawe uteranye umwana na nyina yego sinahoze mbibabwiye nawe babwiye urumva ubwo rero nibarekeraho kandi aho umwana ari aratuje nibarekeraho sibyo birashoboka yuko aho yaba ari atuje cyangwa adatuje urumva kubera ko nanjye ubwanjye ndimo ndamushakisha kandi nzi ko nzamubona imana irahari urumva mfite icyizere yuko nzamubona urumva mfite icyizere yuko nzamubona ariko rero mureke kuza ngo runaka yaje ngo sinzi ngo umunyamakuru ngo waje ngo sinzi urumva ahubwo se kuki buri gihe muza munterera urugo nk'uwo nguwo hari ubwo yari azi iwanjye uwo nguwo wabikubwiye yari azi iwanjye oya nyine nuko ahubwo ni ibigaragara ko mwafatanyije ahubwo oya we arakureba ukuntu nyine yari akuzi imbere ukuntu byari bigenze gute ariko akaza kubona ukuntu usigaye umeze neza akaza akavi kankarange mubyeyi nari narabona indege wari utarayibona ziriya turatwara zigenzemo twara nande zifata nk'imodoka zisanzwe iriya isa umweru se niyo yaba isa ubururu niyo yaba isa icyatsi niyo yaba isa umukara byose ni ibiguruka byose ni ibiguruka nanjye nagiye mu ndege mpita nkanguka ntiwago wararotaga nkanguka nyine mbona neza ngiye kwinjira mu ndege ubwo ngiye nanize ngo byibuze ngo wabigiyemo bya nyabyo wa kombi ngo ni ukubirota ariko hano ideye uzayijyamo nzayijyamo indege none ntacyo imana idakora hanyuma twebwe kugira ngo tube twazijyamo nuko hari icyo twahaye imana oya ababyeyi bayigiyemo ngo igenda ifata abantu ko byambara nka kuno zino bisi tugendamo
Mbese no kuvanga abantu baba bari mu kirere. Nyine nkuko nyine zino bisi zigenda. Ubwo nyine wabikubwiye yarakubeshye. Zino bisi zigenda ku mihanda. Ubwo nyine wabikubwiye yarakubeshye. Sibyo. Ahubwo. Ibyo reka tunabyihorera. Ureke no gukomeza no kunjijisha. Yego. Ni ikihe kintu cyatumye umpamagara? Ngedere ikintu cyatumye guhamagara ni ibintu bibi. Ibintu bibi bibiri. Icya mbere. Kwari kugira ngo nkubaze nyine amakuru yo mu rugo, nkubaze ukuntu Suma yamerewe, nkubaze nyine ukuntu yifashe, wambwiye ko ameze neza, Suma yawe ameze neza, umwuzukuru wanjye ameze neza, na mama we, abo tubana mu rugo bameze neza, yewe na nyirakuru urabona ko ameze neza, nta kibazo. Nta kibazo. Ok, icya kabiri, hari umuntu buriya wari wambwiye ngo nguhamagare. Wambwiye ngo nguhamagare, nyine ngo muvugane, gutyo na gutyo. Niyo mpamvu. Ngo nasubwo umva wa. Rero. Yazagira uzongera kugutuma. Usebye wenyine, uyi wenyine. Unkeneye. Azaje anyihamagarira. Hanyuma niba adafite na nimero zanjye. Ujye uzimuha ariko apana wowe guhituma magara ngo runaka ya. Ya ingo yagukeneye. Cyangwa se ngo runaka ngo arankeneye. Ubwo tuzize tubirangiza kuri uyu nguwo. Okay. Bajye banyihamagarira urumva ntabwo ndi umuntu mubi ku buryo nareka kumwitaba yego nubwo urumva nta nubwo nakwanga kwitaba ngo nuko wende ngo iyo nimero nayizi ndayitaba nkanamenya n'uwo ari we urumva ubwo rero ikindi abantu uzaha nimero zanjye bampamagara ngaho ngo barimo barambaza ibya Sumaya barambaza ibya Sumaya nibabireke ubahaye gasopo bajye bakubereza ibikeze bahaye gasopo ku mwana wanjye bamureka hararatuje kandi urabona ko nanjye ntuje ariko ninezerewe rero sinkeneye umuntu uzamurira uburakari urumva kuko ibyo ndimo ndasa nk'ubishyira hehe ku ruhande ibyo ndimo ndarwana nacyo ni ukwishakira umwana wanjye yego ahari kamuhamagare mubwire ko mere niwe wanyuma dufungiyeho ubundi nzajya ngo mbanza ngo baze na peremisiyo oya nta bintu byo kumbaza urumva niba umuntu aguhamagaye akakubwira ko anshaka mubwire ngo nimero ye ngiyi reka nyiguhe umuvugishe uhamagarire wowe ubwawe umwivugishirize wowe ubwawe okay akoko karavivutse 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 urakumvise neza niba muri daratete daruserifu nta mpamvu yuko bankenera babigucishaho yego oya igitambaro cyagikingirije ahera cyagize gute cyacitsemo kabiri buri wese agira ate bigerereyo kuri njyewe wivara bampamagara